Mu gitondo cyo tariki 17 Gashyantare 2026 mu mudugudu ya Ntende akagari ka Ntoveni mu murenge wa Rukumberi ho mu karere ka Ngoma haramutse humvikana inkuru mbi aho bivugwa ko umugabo witwaga Nsengiyumva Suleyimani wari mu kigero cy'imyaka 57 y'ubukuru yaraye yiyahuye nyuma yo kubanza kwirukankana umugore n'abana ashaka kubatema ngo bakamucika. Bamwe mu baturage baganira na BTN TV baravuga ko bakeka ko yari afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe ndetse ngo yari afite ikintu bajyabona umurwayi ku wa kabiri cyashize yanyirukiye ku mwana aramubwira ngo nagushimuta iwanyu bakakubura. Ubwo naraje hari inama ngiye kujya kumurega inama niya niyo makuna nitakundi yarameze nk'umurwayi aho ariko ku mugore ngo yamwica n'ibihoro byose. Akaba yaramaze igihe mu rugo rwe rukuru iri joro ngo nibwo yararaye atahiye umugore muto wa kabiri agahitamo kurara yimanitse mu nzu bacururizagamo. Umugore we bari barashakanye nawe ubwo yaganiraga n'itangazamakuru ryacu ku mpamvu yo kwiyahurira ako umugabo we yagize ati umutwaro wanjye yari amaze iminsi 3 adahari. Ejo yaraje duhungura ibigori ngeze nimugoroba turanura ariko ubwo byacuranga radiyanga abana barabyina nta kibazo gihari. Nazamutse njya gushigisha ubushera ko hano mfitemo utuntu nacuruzaga mpima n'ubushera. Ubwo rero ngeze mu rugo nibwo yansanze mu rugo arambwira ngo ese ngo ibintu byarimo hariya ngo ko mbona byashize mu ndamubwira ni rero wasize nta bintu birimo bimwe narabiranguye ibindi nakuyemo amafaranga yo kwishyura mu itsinda uko twagurijemo andi nyahunguza ibigori andi ni ngaya amafaranga arahari. Arambwira ngo yaba yangaye maye ngo yaba n'ibyo bigori wahunguje ngo yaba n'ibyo ucuruza ngo nta kintu na kimwe ngo na kimwe uzongera kubona. Ndaje ndamubwira ni rero dore sanzwe nukagenda n'ubundi mbihinga udahari ntuntwarira ibigori dore sindagabana na nyiri umurimo. Ubwo ngiyeyo nahise nizamukira n'umwana ubwo nibwo yafashe umuhoro aratwirukankana ndamubwira ni kandi buri gihe ufata umuntu yirukankana ngiye nzagufungisha nyamara amaherezo. Nahise nitahira njya mu rugo ndiryamira. Mu gitondo rero nibwo nashatse kumanuka umwana arambwira ngo ariko mama ngo papa yakwirukankanye n'umuhoro ngo none ugiye kumureba ngo nakazi kawe nagutema. Yenda mbyutse umuturanyi ni mwe no tujyane tujye ku muhanda umuntu yaraye sinzi uko bimeze ubundi ndebe uko bimeze mubaze icyo ashaka nge nigendere cyangwa se yongere amumwanya nawe agendaho kugira ngo mwazicundi. Nibwo rero tuje turakomanga tubura umuntu umwotsi uri gucumba inzu ya ibintu byose yamennye amavuta harimo yamennye amasabuni amafaranga yacagaguye dore bayatoye hari mu mavuta ibice by'amafaranga byose uko nibwo twarungutse dusaba umuntu yimanitse. Urakeka ko kwiyahura kwe byaturutse kuki? Nese nabibwirwa n'iki ko ntari maranye iminsi nawe. Yari yaragiye he? Yarari mu rugo rwe rukuru mu Bugesera. Bwa mbere yiyahuye mu kiyaga yambaye ibuye akurwamo n'abarobyi. Hanyuma ubwa kabiri yanyweye imiti yica ikinjyana mu cyumba cyakinguwe na mudugudu bamusuka amata yapfu yazanye urufuzi. Ubu rero bwari ubwa gatatu. Aba baturage bakomeza bavuga ko umuco wo kwiyahura atari mwiza yewe bagahamya ko niba mushyingura batazanaririmba ndetse batazanasenga kuko ngo ari we wiyishe kandi uwishe ataririrwa. Uriya mugabo twabanaga mu itorero ndetse yari umuririmbi noneho aza kubivamo yisubirira mu nzoga mu bitabi mu biki gusenga bivamo yiyahuye rero ubwo yiyahuye nyine turamujugunya nk'imbwa ntabwo tumuririmba. Ariko ubundi na kera na kare ngo umuntu iyo yiyahuye ntabwo bamuririmbira ntibanamusengera. Nubwo bamusengera kuko none se yuda ko yiyahuye akita mu mugozi wumvishije yigeze ababarira. Ubu no gushyingura uyu muvandimwe ntabwo muzamusengera? Ntabwo tuzasengera uwiyahuye ariko iwe turamufata mu mugongo kuko turakorana mu itorero. Umugabo ajya mu rugo aratuza twabona agatuje muri iyi minsi hanyuma rero ubwo avuye mu Bugesera nibwo yakoze biriya ntawamenya impamvu yabiteye. Ese ikintu cyo kwiyahura uri umubyeyi urakuze hano hari abantu bakiri batoya abantu benshi kuki bari gufata umwanzuro wo kwiyahura kera ko bitabagaho ubona biterwa n'iki se niyihe nama nk'umubyeyi watanga? Njyewe rero kamubwira nta nama nabona nabaha kuko iki gihe umwanzi nawe yakajije umurego. Satani niwe uri gutera abantu kwiyahura pe. Umuntu w'iki gihe wose arimo arabona umwanzuro wabo wo gupfa kandi gupfa nta kintu byaba bitanze. Njyewe rero umwanzuro naha ababyeyi n'abagabo bari aha n'abakobwa bato bajya birinda bakagenderanira kure kuko kuri iki gihe urukundo rwarakonje nta muntu ugikunda undi. Umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukumberi Bwana Nshimiyimana Jean Pierre nawe yaduhamirije iby'aya makuru agira ati umurambo wajyanywe mu Kibungo kugira ngo barebe icyo yazize. Mu kanya tuvuganye bavuga yuko
imodoka igiye kuwuvanayo kugira ngo bari abaturage bashyingure. Uyu Suleimani mu kwiyahura kwe ngo yamaze kwirukankana umugore we n'abana be agira ngo abateme bamucitse, ahita yerekeza ku nzu y'ubucuruzi bacururizagamo yikingirana mu nzu. Nibwo yahise yikingirana bagira ngo agiye kuryama, ariko baketse ko byageze mu gicuku agatangira gutwika bimwe mu byo bacuruzaga, buri kintu cyose, yewe n'amavuta bacuruzaga akaba yayamenye, andi akayasuka mu muriro kugira ngo ufatwe cyane. Ariko anamenagura aya mavuta y'ubuto, anatwika n'imifuka 2 yuzuye y'ibigori bari bamaze gusarura, arenzaho kwimanika mu mugozi ahita ahasiga ubuzima. Umurambo we wahise ujyanwa ku bitaro bikuru bya Kibungo kugira ngo usuzumwe, nyuma bakajya kuwushyingura. Ni mu gihe Leta y'u Rwanda ikomeza gusaba abanyarwanda kwirinda amakimbirane, aho byanze bakajya mu buyobozi, ariko umuco wo kwiyambura ubuzima bakawureka kuko atari mwiza. Uyu Suleimani akaba yari afite abagore 2, akaba yarayiyahuye ari nawo munsi yaratashye ku rugo ruto. Gatera Alphonse, BTN TV, Burasirazuba bw'u Rwanda. Muri 2017 nibwo abaturage bateye mu Ibanda mu murenge wa Rangiro bahawe umuriro ukomoka ku mirasire y'izuba, icyakora ngo ntibamaze kabiri uko iyi mirasire yahise ikubitwa n'inkuba, nk'uko bisobanurwa na Munyengabe Dominique wakoraga kuri uyu muriro. Rero biza kugira pane, inkuba iza kwikubita, ibikubise biza guhagarara, ariko umushinga Avesi uza kudutera inkunga, uza gutera inkunga abaturage, ushyiramo izo konverteseri zirakora. Aho zimariye gukora rero hashize umwaka umwe, ndatekereza hari 2022, batiri ziba ziranze kubera ko igihe garanti manda yari irangiye. Ni ikibazo cyagizeho ingaruka batari bake mu kagari ka Banda, kuko bongeye gusubira mu icuraburindi ndetse bongera no gukora ibirometero birenga 20 bajya gushaka umuriro bashyira muri telefone. Ni ukuvuga ngo iyo twajyaga gucaginga amatelefone bakoraga nk'ibirometero nka 20, ariko icyo gihe telefone twarazicagingaga. Ikindi bari batangiye kusudiriraho, ariko kubera ko umuriro wahise ugenda, sudire nyine byahise bihagarara. Ubu ni ugukingisha ibiti, ntabwo tugikingisha ibyuma, ni ugukingisha ibiti. Hanyuma nanone ikindi, twari twamaze kugura za printer kugira ngo tujye dufotora impapuro, no ku kigo cyacu twari twarayiguze, ariko ubu ngubu irabitse ntabwo ikiri gukora. Nuko ubwo nta kintu umuriro nyine kitumariye, kuko ntaho hari nyine waraze. Ni ukuvuga ngo twari twabonye umushoramari aduha umuriro, tubona yuko bigiye kudufasha, ariko ntabwo byabashije kugenda neza. Ariko uko byagenda kose, igihe wari uhamaze wari udufitiye akamaro kanini cyane. Ni ukureba tubatiri bagiye batanga nyine twa BBGC, nitwo umuntu gucaginga. Icyifuzo cy'abaturage nuko bahabwa umuriro w'amashanyarazi nabo bakiteza imbere, dore ko iyo bashatse gusekuza imyumbati ndetse n'ibindi binyampeke batanga amafaranga atari make. Iterambere rinini se, nk'ubu urabona nk'abana bacu barimo kwitura za Kigali bitewe ko nta mashanyarazi ahari. Dore nk'ufite agatelefoni nabuze nk'umuriro. Icyifuzo cyacu nuko baduha umuriro, kandi umuriro uhoraho kandi ufite imbaraga. Hano muri aka kagari hari amamashini asekura ibinyampeke ndetse n'imyumbati. Ni ukuvuga ngo baduhaye umuriro, hari amamashini arenga 5, ubwo ariko ndibwira ari mu 8 gutyo. Ayo mamashini nyine bajya kuvoma essence kuri sitasiyo, bakaza akaba ariyo bakoresha. Ariko tubonye umuriro, urumva ntabwo urwo rugendo no gutakaza amafaranga ntabwo byajya bibaho. Guverineri w'Intara y'Iburengerazuba Ntibitura Jean Bosco avuga ko abaturage bashonje bahishiwe, kuko byamaze kwemezwa ko bagomba guhabwa umuriro w'amashanyarazi. Icyakora ntiyavuze nimba ari none cyangwa ejo. Abaturage turabizeza yuko nk'uko wari ubivuze koko habayeho icyo kibazo kijyanye n'ingufu z'amashanyarazi ashingiye ku mirasire y'izuba, ariko nyuma y'indi nyigo yaje gukorwa no kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere bwavuganye n'ubuyobozi bwa REG, inama ziheruka mu mezi asoza uyu mwaka w'ingengo y'imari ishize, zemejwe yuko hano icyo bita off grid gihinduka kikaba on grid. Ni ukuvuga ngo gukoresha umuriro w'amashanyarazi asanzwe adashingiye ku mirasire. Ibyo byamaze kwemezwa. Igikurikiyeho nk'uko twabitanzeho umurongo, nk'uko twabivuganye n'ubuyobozi bw'akarere,
n'ubuyobozi bwa REG bwamaze kwemeza yuko aho hagiye gukurikizwa gukoresha umuriro w'amashanyarazi usanzwe, ndetse tukaba tuvuye hano twemeranyijwe yuko uyu munsi bitarenze uyu munsi ubuyobozi bw'akarere burandikira REG natwe dufatanye gukurikirana icyo kibazo, kubera yuko ni ibintu byamaze kwemezwa, kandi natwe turakomeza gufatanya n'ubuyobozi bw'akarere gukurikirana iki kibazo kugira ngo abaturage bashobore kubona umuriro. Kandi koko murabona ko ari agasantere kari hafi y'ishyamba rya Nyungwe ariko kadafite umuriro w'amashanyarazi, bikaba ari ikibazo rero kuko n'iterambere muzi ko iterambere ry'igihe rigomba gushingira ku mashanyarazi kugira ngo n'ibikorwa bindi bikenera umuriro w'amashanyarazi n'iby'ikoranabuhanga byose bishobora kugerwaho. Akimana Ernest, BTN TV, Irangiro mu karere ka Nyamasheke.